Amahoro y'Imana abe muri wowe ufunguye iyi video. Barack Obama uwahoze ari perezida wa Amerika mu kwezi kwa kabiri ku itariki ya 14 yavuze muri interview ko ibivejuru bibaho. Yarabajijwe ati ese ibivejuru bibaho? Are aliens real? They're real, but I haven't seen them. Mu magambo ye ati they are real but I haven't seen them. Yego ibivejuru bibaho ariko sindabibona. Nyuma y'uko Trump amunenze avuga ko yavuze ku makuru atarashyirwa ku mugaragaro, Trump yaje guhita yemeza ko amakuru abitswe na Leta Zunze Ubumwe za Amerika kuri UFOs bisobanura ibintu biguruka mu kirere bitazwi bitekerezwa ko bitwarwa n'ibivejuru atangira gushyirwa ku mugaragaro, abaturage b'isi bakabireba nabo bakajya bifatira umwanzuro ko ibivejuru biriho cyangwa bitariho. Ubu nawe wareba ayo mavideo ya za UFOs kuri website ya guverinoma ya Amerika yitwa world.gov/UFO. Bibiliya ivuga iki kuri aliens cyangwa ibivejuru? Mbese aya makuru y'ibivejuru atubwira iki ku buhanuzi bw'imperuka? Ngibyo ibibazo tugiye kuganiraho muri Bibiliya uyu munsi mugezwaho na Saipu Ministry. Siyansi yakomeje guhakana iby'imbaraga z'indengakamere ndetse n'ubuzima butari ubwo tubonesha aya maso y'ibigaragara, supernatural life. Bityo abanyasiyansi n'abatuye isi bagiye kugwa mu mutego wo kwizera imbaraga z'ibivejuru niba bibonesha amaso yabo, maze Satani agere ku ntego yo kwamamaza ibinyoma bye biheruka kwisi birwanya Imana. Nibyo koko nkuko Obama yabivuze, ibivejuru biriho ariko si ibiremwa bindi bituye ku yandi masi yo mu isanzure, ibyo bita extraterrestrials nkuko bikinwa muri filme, ahubwo ni imyuka mibi y'ahantu ho mu ijuru nkuko birivuga mu Efeso 6:12. Katubirambure tubaza Bibiliya umwuka w'Imana gusobanura mu izina rya Yesu, amen. Kuvugana na aliens cyangwa ibivejuru bimaze igihe binyura mu bitwa abachannels cyangwa mediums aribo bashitsi. Harimo uzwi cyane umaze imyaka 40 abikora witwa Daryl Anka ukora ibya filime muri Los Angeles. Agenda ahantu henshi ku isi akicara hagati y'abantu ku mugaragaro, hanyuma ikivejuru yita Bashar kikamuvugiramo gitanga ubutumwa ku nyokomo. Ubutumwa izo aliens zitanga binyuze mu bachannels batandukanye bwibanda ku bumwe bw'inyokomuntu, kwita ku bidukikije ndetse no kuvuga ko ibyo bintu nitutabyitaho tuzirimbura ubwacu. Dukwiye kuzirikana ko ubutumwa nk'ubu aribwo abashyigikira itegeko ryo kuramya ku munsi umwe w'icyumweru aribwo bitwaza nabo. By'umwihariko mu ntangiriro z'umwaka wa 2026 iyi alien yitwa Bashar ivugira muri Daryl Anka yatanze ubutumwa ko 2026 cyangwa 2026 ari umwaka wo gushyira ku mugaragaro iby'ibivejuru wiswe Year of Disclosure. Hanyuma 2027 ukaba umwaka abantu bazamenyana n'ibivejuru. Ibya 2026 byo twavuga ko tubona ko byatangiye kuba. Amakuru Leta Zunze Ubumwe za Amerika zahishe yagiye ku mugaragaro kuri abana n'ibivejuru, ariko ibya 2027 ntitubizi. Gusa icyo dukuramo cy'ingenzi nuko ibi byita ibivejuru vubaha bizavugana n'inyokomuntu ku buryo abantu bazatangira kumva ubutumwa bwabyo bivuga ko bituzaniye ubutumwa bwo gukiza isi. Ariko uyu ni Satani wiyoberanije ndetse binyuze mu mafilme amenyereza abantu ko ibivejuru bibaho, ngo nibiza n'ubutumwa abantu ntibazabwakire nk'uvuye kuri Satani. Kuba ibivejuru cyangwa aliens nk'uko zikinwa amafilme zitabaho turabyemezwa na Bibiliya. Bibiliya itubwira ko mu isi itagaragara hariho ibiremwa by'ubwoko bubiri gusa bibasha kuvugana ndetse no kwireka abantu iyo bibaye ngombwa. Ku ruhande rumwe hari abamarayika b'Imana, ku rundi ruhande hari abamarayika ba Satani. Abamarayika b'Imana bavuga mu Baheburayo 1:7-14 hagira hati iby'abamarayika yarabivuze iti ihindura abamarayika bayo imiyaga n'abagaragu bayo bahindura ibirimi by'umuriro. 14 Mbese abamarayika bose si imyuka ikorera itumwa gukora umurimo wo gufasha abazaragwa agakiza? Hanyuma abamarayika ba Satani bo bavugwa gutya mu Byahishuwe 16:14 kuko ariyo myuka y'abadayimoni ikora ibitangaza igasanga abami bo mu isi yose ngo bahurize kujya mu ntambara ku munsi ukomeye w'Imana ishobora byose. Nta handi rero muri iyi Bibiliya hagaragaza ubwoko bw'ibindi biremwa bituye ku yandi masi bigira uruhare mu ntambara hagati y'icyiza n'ikibi ibera aha ku isi. Ni abamarayika b'Imana batumwa mu isi gukorera abazaragwa agakiza ndetse n'abamarayika ba Satani batumwa guhururiza isi kurwanya Imana. Icyakora Satani ko ari umubeshyi nk'uko muri Yohana 8:44 Yesu yabivuze agira ati uwo yahereye kera kose ari umwicanyi kandi ntiyahagaze mu by'ukuri kuko ukuri kutari muri we. Navuga ibinyoma aravuga iby'ubwe kuko ari umunyabinyoma kandi ni we se w'ibinyoma. Ni nayo mpamvu mu ntambara arwana yo kwigarurira inyokomuntu ntabwo agiye yerekana nka Satani, oya ahora yiyoberanya. Nk'uko mu rwa kabiri rw'Abakorinto 11:14 habivuga ngo kuko na Satani ubwe
yihindura nka marayika w'umucyo. Kuva kera yiyoberanyije binyuze mu kwindura abakurambere b'abantu bapfuye maze bakamusenga. Yiyoberanyije yigisha abantu gusenga ibigirwamana, kandi iyo abantu bavuye ku Mana bagasenga ikigirwamana icyo ari cyo cyose, yaba Osiris, yaba Jupiter, yaba Zeus, niwe baba basenga. Ndetse yiyoberanyije kuva kera binyuze mu kwita abashyitsi bavuye mu yandi masi, nk'uko umwanditsi w'igitabo cy'intambara ikomeye Ellen G. White ku rupapuro rwa 393 abivuga ati, mu gihe cy'Abaheburayo hariho itsinda ry'abantu babyemeraga nk'uko abanyamyuka babikora muri iki gihe bagirana umushyikirano n'abapfuye, ariko iyo myuka imenyerewe yitwaga abashyitsi baturuka mu yandi masi. Bibiliya ivuga ko ari imyuka y'abadayimoni. Ni nayo mpamvu yabibuzaga mu Baheburayo yihanukiriye, kuko uwavugaga ko avugana n'imyuka cyangwa se abo bashyitsi bavuye mu yandi masi yagombaga kwicwa. Turabisoma mu Malewi 19:31 havuga ngo, ntimugahindukirire abashitsi cyangwa abapfumu, ntimukabashikishe, ntimukabaraguze, mumwiyandurishe, ndi Uwiteka Imana yanyu. Hanyuma Malewi 20:27 hakagira hati, umushitsi cyangwa umushitsikazi n'umupfumu cyangwa umupfumukazi ntibakabure kwicwa, babicisha amabuye, urubanza rw'amaraso ye niwe ruzahama. Muri versions z'icyongereza ku bashitsi hagiye hakoreshwa ijambo mediums cyangwa se aribo bitwa channels n'uyu munsi, nk'uko uriya mugabo Daryl Anka nawe ameze, avuga ko achanneling ikivejuru cyitwa Bashar kikamuvugiramo. Impamvu Imana ibibuzanya nuko igira ngo iturinde ibinyoma bya Satani, kuko ibyo biza ku isi byita abashyitsi baturutse ku yandi masi cyangwa aliens, ari Satani uba wiyoberanyije. Mbese noneho aya makuru ku bivejuru ariko bagikwira ndetse batubwira ko bigiye kuza, aratwereka iki ku buhanuzi bw'imperuka? Nk'uko twabonye mu Byahishuriwe 16:14 havuga ngo, kuko ariyo myuka y'abadayimoni ikora ibitangaza igasanga abami bo mu isi yose ngo ibahururize kujya mu ntambara yo ku munsi ukomeye w'Imana ishobora byose. Ubu dukwiriye kwitega kubona ubutegetsi bw'isi bukurikiza inama zizatangwa n'ibyo byise ibivejuru bivuga ko bifite ubumenyi buruta ubwo dufite, ariko ari abadayimoni ba Satani. Mu Byahishuriwe 13:16 hatubwira iby'inyamaswa aribwo butegetsi buzatuma isi yose igira imisengere imwe. Hagira hati, itera bose aboroheje n'abakomeye n'abatunzi n'abakene n'ab'umudendezo n'ab'imbata gushyirwaho ikimenyetso mu kiganza cy'iburyo cyangwa mu ruhanga. Rero kugira ngo abantu bose bagire gahunda imwe ku isi, abazabikurikiza akaba aribo bafite ikimenyetso cy'inyamaswa, birashoboka cyane ko vuba tuzabona ubutegetsi bw'isi bugendera ku nama z'ibi bivejuru ngo amahoro aboneke, ariko umugambi ari ukugira ngo isi yose iramye Satani ishyize hamwe, abakurikiza amategeko y'Imana nibabyanga batotezwe. Nshuti, ubu rero ni igihe cyo kuba maso, kuko nta kindi gihe twigeze kubona ibintu nk'ibi by'ibivejuru ngo bigiye kuza ku isi ndetse binatanga ubutumwa ku bantu bibaho. Tukiga iyi Bibiliya ikaturinda ibinyoma bya Satani dushishikaye. Ibyo ngusabira nanjye nisabira mu izina rya Yesu. Amen.